Yes, reka nongere ngo ikaze kandi ngushimire ufata umwanya ugakurikira gahunda zose yaba inkuru amakuru ndetse n'izindi gahunda Kigali Real News igenda ikugezaho n'iby'agaciro cyane rero kuba uduha umwanya. Nk'abatindiye cyane rero ngira ngo mwatangiye kugenda mubibona ni couple mwakunze cyane ni couple abantu benshi bagarutseho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni couple rero ya Kwizera ndetse n'umudamu witwa Mukaperezida akaba ari couple rero kuri ubu ngubu imaze igihe ibana neza ndetse abantu benshi bakaba baragiye bishimira uburyo bakundanye kandi batanganya imyaka. Uyu Evariste rero ni umusore cyangwa se ni umugabo w'imyaka 23 nawe Mukaperezida kuri ubu ngubu akaba ari mu kigero cy'imyaka 50. Murumva ko rero Evariste arushwa imyaka n'umugore wigera kuri 27. Kuri ubu ngubu rero Evariste Kwizera akaba ayinjiye muri filimi cyangwa akaba yinjiye muri sinema aho agiye kurajya agaragara muri filimi. Nibyo rero tugiye kugarukaho mu buryo burambuye nkubwire byinshi kuri filimi ndetse nze kukubwira no ku rukundo rw'aba bombi rwa Evariste ndetse na Mukaperezida uburyo rwatangiye ndetse n'inzitizi bagiye bahura nabyo. Nibyo rero tugiye kugarukaho mu buryo uburambuye ikaze rero. Kwizera rero Evariste wamenyekanye nyuma yo kubana na Mukaperezida umugore umurusha imyaka 27 agiye kugaragara muri filimi nshyashya y'uruhererekane yiswe A Selfish Woman. Uyu mugabo rero agiye kujya agaragara muri A Selfish Woman, filimi rero ya company yitwa The Rainbow Entertainment Films yatewe inkunga na moto Foronzia. Igaragaramo rero abakinnyi barimo Evariste, Chantal Nyirasafari, Jean Dodier Musafiri, Kosati Mugabo, Zuzu Umutoni, Narajabu Nzayituriki, Alexel Irakoze, Alphonse Ndagijimana ndetse n'abandi benshi. Rero uwanditse iyi filimi yabyitangazamakuru ko igamije kwigisha umuryango mugari w'Abanyarwanda kudahisha icyaha. Iyi filimi rero yanditswe na Ishimwe Inique Olive. Yagize ati iki gitekerezo cyo kwandika iyi filimi nk'umuntu nsanzwe nandika filimi nashatse ko nakwandika inkuru izagirira akamaro Abanyarwanda muri rusange. Rero uwanditse iyi filimi yavuze ko igamije guhwitura umuryango mugari kudahishira no gupfukirana ibyaha by'abifite kandi bishyira mu kaga rubanda rugufi. Yakomeje avuga ko rero hari benshi bagera kuri byinshi bijyanye n'iterambere ariko babikesha ibyaha bitandukanye birimo guhotera abantu benshi ndetse n'ibindi. Yagize ati kugaragaza rero ko hari abagera kuri byinshi ariko binyuze mu guhotera abantu batagira ingano, ingaruka zo gukora ngo bandebe, kwishushanya muri rubanda, kwigira ubutari we ngushimwe ndetse n'ibindi. Ni byifilimi izagarukaho. Nkibutsa ko rero A Selfish Woman irimo uwitwa Joira wasigiwe inshingano zo kwita ku bavandimwe be James ndetse na Ange nyuma y'uko ababyeyi babo bari bamaze gukora icyaha cyatumye bahigwa n'ubutabera bagahitamo gutoroka. Kwizera rero Evariste ugiye kugaragara muri iyi filimi yamamaye cyane muri Mutarama mu mwaka wa 2019 ubwo yasezeranaga imbere y'amategeko n'umukunzi we Mukaperezida Korotirida bemeranya kubana nk'umugabo n'umugore. Kwizera rero Evariste kuri ubu ngubu afite imyaka 23 mu gihe umugore we afite imyaka 50. Reka rero reka dukomeze tubabwira byinshi kuri uru rukundo rwa Mukaperezida ndetse na Evariste mu buryo uburambuye busobanukirwe uburyo bakundanye ndetse n'imbogamizi bagiye bahura nazo. Urukundo rwa Mukaperezida ndetse na Evariste rwaciye ibintu mu Rwanda cyane cyane ku bakoresha imbuga nkoranyambaga. Byabaye akarusho rero ubwo basezeranaga abantu bagiye batandukanye bahererekanyaga amafoto yabo ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, bamwe babyishimiye abandi babinenga. Ariko ibi rero byabaye akarusho irwamagana aho batuye dore ko bari barahindutse ikiganiro mu baturage. Mukaperezida ni umuvuzi gakondo naho umugabo we akaba yararangije amashuri yisumbuye mu mwaka 2018 mu ishami rya computer science. Uyu Kwizera rero ari mu kigero cy'imyaka 23 naho Mukaperezida umugore wa Kwizera Evariste akaba afite imyaka igera kuri 50, bivuze ko imyaka afite ye ikubye kabiri karenga iyo mugabo wiwe. Rero byari biteganyijwe ko basezeranira ku murenge wa Musha aho mu karere ka Rwamagana niho Kwizera n'umugore we basezeraniye.
habereye rero ha udushya dutangaje babanje kuhagera bakererewe bamwe batangira gushinga n'inzara bavuga ko ubukwe bwabo bwapfuye gusa gitifu muhoza Theogene wasezeranyije abangaba igihe cyarageze acinkoni isamba yemera kubasezeranya yica izindi gahunda yarafite mbere yuko rera babahamye isezerano ryabo habanje kuzamo kito byazitandukanye hahise hazo wa Maria Francine umwana w'ikinege wa Mukaperezida yabyaye mbere yuko ashaka yaratunguranye ahita yitambika avuga ko bidashoboka ko umubyeyi we yasezerana ivanga mutungo rusange kandi ataraho umugabane we umwana we ni ibintu byateje akavuyo uko ibi ngibi byabaga niko abantu bahererekanyaga amafoto ndetse n'amavideo ku mbuga nkoranyambaga ibintu byabo bikomeza kwabamara mu Rwanda cyane cyane ko bakoresha imbuga nkoranyambaga bamwe bakagenza babinenga abandi bakagenda bavuga amagambo atandukanye Mukaperezida rero yahise agaragaza ko atunguye cyane uyu mwana we utashakaga ko asezerana kandi abizi neza ko hari imitungo yamuhaye irimo ibibanza bibiri n'inzu gusa ibi byose wa Maria uyu mukobwa Mukaperezida yarabihekanye akavuga ko nta kintu na kimwe cye yahawe umunyamabanga nshingwabikorwa rero w'umurenge wa Musha yahise ategeka ko Mukaperezida na Kwizera abasezerana Umunyamabanga nshingwabikorwa rero w'umurenge wa Musha icyo gihe yahise atesha agaciro iki cyifuzo cya France nasobanura ko bari kwangirwa gusezerana yaba hari itegeko ryishwe kuko itegeko riteganya ko intambamirwa ikorwa y'abasezerana batujuje ibisabwa nk'icyemezo cy'amavuko bafitanye isano cyangwa umwe muri bo aramutse yari afite irindi sezerano mu kiganiro cyihariye uyu umukobwa Francine yagiranye n'itangazamakuru yavuze ko ibyo umubyeyi we yakoze byamusize urubwa ndetse ko ahaciye hose basigaye bamubwira ko nyina ari mucutse umwumpe uyu mukobwa rero wa Mukaperezida witwa Francine uri mu kigero cy'imyaka 30 yahishuye ko nyina amaze gutandukana n'abagabo batatu barimo umumotari yavuze ko rero ibyo nyina yakoze ari igisebo ku muryango wabo kandi ko nubwo batarwanyije ko ashaka umugabo asanga bidahwitse kubona umubyeyi we arongorwa n'umwana muto nka Evariste Kwizera ati ntiyaraze Variste ati ntacyo nzi ku mubano we na mama yaje mu rugo nk'umushyitsi nyuma nakomeje kumubona mbaza mama arambwira ngo ni umuntu wo mu muryango yahise rero ahaguma ndetse asana nabo mu muryango we kugeza iyi saha niho bari yongereho agira ati simuzi namubonye azi wacu nyina yazaga azaniye mama imiti nyuma yagiye yohereza umuhungu we nibwo uwo musore yakundanye na mama ibi nibyo byatangajwe rero n'uyu mukobwa wa Mukaperezida Francine aho yasobanuraga uburyo uyu Evariste yakundanye na nyina rero uyu Francine yasobanuye ko icyatumye atishimira ko nyina sezerana ari izi mpamvu zikurikira yagize ati ikintu cyabiteye sinari nanze ko abana n'umugabo nta nubwo nari nishimiye ko aba wenyine icyatumye nzaga rero nuko n'ubushize hari umugabo w'umusirikare bakundanaga umwaka ushize ashaka ko basezerana twamugiriye inama turamubwira tuti urabizi ko watandukanye n'umugabo wawe wandeze ni nawe nitaga papa rero waburetse gusezerana Mukaperezida rero yasezeranye na Kwizera Evariste nyuma y'abandi bagabo batatu yabanye nabo bagiye batandukana kubera ikibazo cyo kunaniranwa yabanje rero kugirana ubumwe n'umugabo babyaranye wa Maria Francine gusa ntibatindanye bahise batandukana yaje gushaka undi mugabo witwa Mutambuka Jean Marie Vianney barasezeranye ariko baza gutandukana ku mpamvu imwe y'uko babuze urubyaro ati nyuma y'uwo mugabo batandukanye haje undi w'umumotari witwa Ndayambaje Martin babanje kubana igihe kinini guhera mu mwaka 2008 kugera mu mwaka 2017 uyu mumotari rero yari umugabo wa kabiri nyuma y'uwo batandukanye barasezeranye uyu rero nawe yashakaga ko basezerana ndabyanga ibi nibyo rero byagiye bitangazwa n'uyu mukobwa Francine umukobwa wa Mukaperezida yatandukanye n'umumotari muri 2017 nyuma y'umwaka umwe gusa ahita yerekana uwa Maria Francine undi musore w'umusirikare ndetse anamumenyesha ko ashaka ko bahita bakora ubukwe undi
arabyanga. Yagize ati nyuma y'uwo mumotari rero nibwo haje uwo w'umusirikare nawe ahita ashaka ko basezerana arabyanga. Umwaka ushize rero ubwo yakagombye kuba yarasezeranye n'umusirikare ariko twarabyanze. Wamariya rero avuga ko nta muntu n'umwe uyu mukaperezida yigeze abwira ko afite ubukwe ndetse ko yabihishe n'inshuti ze. Mu rero uyu mukobwa wa mukaperezida yakomeje avuga ko atewe isoni no kubona nyina abana n'umusore arusha imyaka umusore yakagombye kuba abereye nyina. Rero uyu mukobwa wa Francine yakomeje avuga ko yatewe rero isoni bikomeye no kuba nyina yarashakanye n'uyu umuhungu Evariste bitewe n'uko abadahwanye imyaka ndetse agahamya ko bigaragara ko batazabona uruzaro ndetse akagenda avuga ko bimutera urubwa kuko ahantu henshi anyuze bagenda bavuga ngo nyina ni sugar mami bikaba byaramuviriyemo igisebo ndetse akavuga ko binamubangamiye. Rero kuri ubu ngubu hashize imyaka igera kuri ibiri Evariste ndetse na mukaperezida basezeranye imbere y'amategeko ndetse bemeranyijwe kubanaho umugabo n'umugore ni ibintu basinyiye mu murenge wa Musha. Abantu rero bagiye batandukanye bagiye babigarukaho mu buryo butandukanye ndetse bakagenda bavuga n'amagambo agiye atandukanye. Gusa kugeza ubu ngubu mukaperezida ndetse na Evariste babanye neza. Ni kenshi rero bakunda gupostinga amafoto yabo bigaragara ko basotse ndetse baryohewe n'ubuzima. Ni nyuma rero y'imyaka ibiri abantu baragiye bavuga amagambo atandukanye bavuga ngo yewe ntibazarambana ntabwo basambarana umwaka ariko urukundo rwarasugiye kuri ubu ngubu Evariste ndetse na mukaperezida babanye neza mu munyenga w'urukundo ndetse n'ibyishimo. Ntacyaruta urukundo twabifuriza rero gukomeza kugubwa neza ndetse no kuryoherwa n'ubuzima ndetse bakizera Imana nubwo kugeza ubu ngubu nta rubyaro barabona Imana n'igitanga byose. Evariste rero na mukaperezida ubu ni couple ikunzanye ihora mu munyenga w'ibyishimo w'urukundo bibatitaye ku myaka dore ko Evariste arushwa n'umugore we imyaka hafi 27. Ni ibintu byari byaratangaje abantu ariko kuri ubu ngubu urukundo rwabo rumeze neza bararyohewe. Ntacyaruta urukundo, urukundo ni rwogere. Ndagushimira cyane kuba wabanye natwe. Iyi ni Kigali Real News n'iyacu rigenda kugezaho updates zigiye zitandukanye. Twibanza ku makuru y'ibyamamare tukibanda ndetse no ku makuru bari kugenda avugwa mu myidagaduro ndetse n'andi makuru ashyushye. Niba ari ubwa mbere dukurikiye rero reba munsi ya video kuri subscribe bityo dukomeze tugende tubane gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali Real News igenda kugezaho. Imana ikomeze kurinde nkwifuriza ishya n'ihirwe mu ukora Imana ibihumugisha biguhire mukomeze kugira ibihe byiza turabakunda cyane.